Inshuti zanjye, bene data, abantu mumurikira bwa mbere, ndabasuhuje mwese, aho muherereye hirya no mpande nyisi. Twaraburanye, ariko icyo nababwira, nuko turi mu bihe bikomeye, umwanzi atishimiye umurimo, cyangwa se imbuto zibibwa ngo zihindure benshi. Nuko rero, dusengerane. Tujye kuganira amagambo magufiya, akurikirana nayo natambukije mu minsi ishize ariko ikintu natangira mbabwira nuko dukwiye kuba maso kubera ko benshi bajugunye abandi barambitse intwaro kandi bari kwigaragaza nk'abakizifite reka tukomeze n'igice cya kabiri gikurikira cyavugaga ngo abaririmbyi twe kuba batuma imbuto zatewe mu murima zihonyorwa kuko nyirawo cyangwa se nyiri umurima naza ntacyo kwire gusa tuzabona imbuto ziri guhonyorwa tuzisanga mu Bagalati igice cya gatanu guhera ku murongo wa 22 imbuto z'umwuka wera arizo urukundo ibyishimo amahoro kwihangana kugira neza ingeso nziza gukiranuka no kugwa neza no kwirinda twirinde baririmbyi bavuga butumwa imbuto zatewe mu murima hizihonyorwa kubera twebwe mu gice cya mbere nababwiye umuhanzi wateguye umukino wo gukina bagakinisha ukuboko kw'imoso nuko hari hatumiwe abantu benshi mbabwira kandi ko bahonyoye imbuto zari mu murima igihe bakinaga byaba byiza uje gufata akanya ko gukurikirana iki cyigisho cyatambutse mbibonye rero uko banyukanyukaga imbuto narabacyashye ariko uwari wateguye umukino ntibyamunejeje kuri we byabaye nk'igisebo byabaye igihombo nuko mu burakari bwinshi afata imodoka yabazanye arayatsa ajya kuyiroha ahantu mu kibaya hari hafukuye amazi ariko ntabwo hari harehare bimusaba kurwana na yayitsindagiramo muri ayo mazi mabi yahindutse ibyondo ahantu hasaga nabi namubajije impamvu imuteye gukora ibyo ambwira ko adashaka kuzongera gutunga iyo modoka abo bari bazanye bari basinze umunezero mu mikino ntibamenya ibyari biri kuba igikorwa cyo gukina cyararogowe kandi imbuto zameraga muri wa murima zari zamaze kunyukwa hakenewe abagabo n'abagore barogoye imigambi mibisha yateguwe n'abiyitiriye izina ry'Imana ariko ibyo bavuga n'ibyo bakora bikaba bitandukanye kandi bigayisha Imana bigayisha izina ryayo kubwo kwanga gucyahwa uwo muhanzi yagiye kuroha imodoka katurebe icyo twabigereranya amazi ubusanzwe tuzi ko asukura amazi kandi ni ikimenyetso cy'umwuka wera icyubahiro amazi aravura umuntu yabaho atarya ariko ntiyabaho atanywa amazi ni ubuzima iyi modoka wayigereranya n'ivuga butumwa amazi iyi modoka yatawemo yari yandushye kwandura kw'amazi bigereranya kwandura kw'ingeso nziza ku muntu wasizwe kandi ni ikimenyetso cy'umwanda gutandukana n'Imana. Imana ni yera, Bibiliya ivuga ko nta kwera nta muntu uzabona Imana. Iyi modoka ntiyasukurwaga ahubwo yatabwaga mu mazi mabi. N'umujinya mwinshi kuko nyirayo atifuzaga kongera kuyitunga. Uku niko benshi bari guta impano zabo zivuga butumwa kuko zitabemerera kubaho ubuzima bishakiye kandi ntibashaka guhanwa no kugirwa inama ntibashaka imiburo wibuke ko yagize uburakari bitewe n'uko yari yateguye umukino hanyuma nkabona bononera umuhinzi utaruhari wari warateye imbuto mu murima zitangiye kumera nuko mbasaba kutazinyuka nubwo babikoze ari benshi
kandi bakanyukanyuka nyinshi. Maze ararakara niko kujya kuroha imodoka mu mazi mabi. Bene data, nihe duteranira kandi ni bande twumva? Ibibwirizwa twumva ni bwoko cy'indirimbo twumva ni izihe? Tugenzure bitaba ari iby'abantu banyukanyukira imbuto nziza mu murima nk'aho batazi umurimo wa umumaro wazo, batazi imvune y'umuhinzi, batazi imvune y'umubibyi. Biritubwira ko tuzabamenyera ku mbuto zabo. Uzagira amakenga nuhura n'aba bantu. Ibyamamare muri muzika, abantu badasa n'ibyo baririmba, badasa n'ibyo bavuga, kandi bakaba bari kubikora kugira ngo bamenywe, bibonere indamu, bihimbaze. Ibyamamare by'abapasiteri, abapotre, ababishopu n'abahanuzi, ababwiriza butumwa bahanura, iby'amahoro kandi bakora ibitangaza. Mu yandi magambo ni abahanuzi, abashaka kandi bari guharanira ko habaho ubumwe mu matorero yose, abizera n'abatizera. Abantu bavuga ko ubuzima bwose wabaho, imibereho yose wagira, imyizerere yose wagira, ku mutima ari wowe w'ingenzi, uzagira amakenga. Abantu bahoza ku rurimi kandi barata insinzi ubutunzi bw'ibigaragara, uzagira amakenga nuhura nabo. Abantu bagaragara batanga impano kenshi, impamvu y'iyi mpano izakurikira Uwiteka nanshoboza. Abantu birirwa basaba amaturo, ibitambo. Abantu bakora ibitaramo kwinjira ari ukwishyura, uzagira amakenga. Abantu bahamagarira abandi kujya mu rusengero ngo bazi uko bari, ariko kandi baguma uko bari, uzagira amakenga. Bene data tube maso, Satani ari ku murimo n'abakozi be kandi barakorana umuhati mu buryo butangaje. Umugambi wa Satani ni ukwiba, kwica no kurimbura. Ikiguzi byamusaba kugira ngo agushikiremo muntu yagitanga, ariko akagera ku ntsinzi. Mu kwezi kwa munani nababwiye iby'ikiyoka nabonye kiyoboye abagore. Bifite ubusobanuro bubiri. Ubwa mbere ni abagore, ubwa kabiri ni amatorero. Bavuga ko bamamaza ubutumwa, nyamara si ubutumwa bwiza bw'ubwami bamamaza, ahubwo ni ubutumwa bwo gukunda isi n'ibirimo. Ubutumwa bwa Satani. Yesu yaratubwiye ngo ntitugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi, kuko ari irari ry'umubiri, ari n'irari ry'amaso, ngo kandi isi irashirana no kwifuza kwayo. Aya magambo aboneka muri Yohana wa mbere igice cya kabiri ku murongo wa 17. Bimwe Yesu yanze mu butayu ubwo umwanzi yamugeragezaga, nibyo Satani ari gukoresha iyobya abantu we n'abakozi be. Dukwiye gusobanukirwa ko abaramye Imana, abaramya bose bataramye Imana, ahubwo na Satani afite abamuramya kandi ni miliyoni amagana. Matayo 7 igice umurongo wa 13, ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Abanyacyubahiro bose turi kubona siko icyubahiro bagihawe n'Imana. Abanyagikundiro tubona siko igikundiro cyose bari kugihabwa n'Imana, ahubwo harimo ababigabiwe na Satani. Dukwiye kumenya kandi ko abatunzi bose turi kubona n'ubutunzi batanga atari ko byose biri kuva ku Mana, hari n'ibiri kuva kuri Satani. Kandi bene ubu butunzi nta mahoro buzana keretse ibyago. Mataye igice cya 4 umurongo wa 8 n'uwa 9, umwanzi arongera mujyana mu mpinga y'umusozi, ni Yesu, mu mpinga y'umusozi muremure, ngo amwere ku bwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo. Aramubwira ati, biriya byose ndabiguha nupfuka mukandamye. Ntabwo rero tubasha gusobanukirwa ngo ubutunzi umuntu afite yabukuye icyo akoze, ibyanditswe byera bizabitubwira. Umuntu wese akwiye gusengera impano yakira, byaba na ngombwa tukazanga nk'uko umwami wacu yagenjeje, ariko ntitwabyishoboza. Keretse nitugira ibihe byo gusenga, nibwo tuzahabwa bene izi mbaraga nk'iz'umukiza yari afite igihe yageragezwaga n'umwanzi. Benshi bavuga ko babwiriza, aho kuyobora abantu kuri Yesu barabigisha gutega amakiriro kuri bagenzi babo.
barabigisha urugero rwo kugira imibereho yo kwinezeza mu by'ubuzima. Bibiliya twayirambitse hasi isimbuzwa imvugo y'ubuhanuzi bw'umuntu bitewe n'iby'uhanurira ugashaka kumva cyangwa se ibizazanira inyungu uhanura. Mbonye ugiye kujya hanze, wari uzi ko bakuroze, urakize, akira imodoka, akira viza, dore Imana iragukijije, uzazana ituro. Ibi byose n'ibindi namwe muzi si ibyo Yesu yadusezeranije. Yaratubwiye ngo dushake ubwami bw'ijuru no gukiranuka, ibindi byose tuzabihabwa nk'inyongezo. Ariko umuntu we ati, banza ushake iby'isi hanyuma uheranwe nabyo, maze Satani abashe kugera ku ntego ye. Ayi, tube maso. Dufite n'abahanura bitwaje Bibiliya, ariko mu buryo bugoretse nk'uko Satani yagenje ubwo yageragezaga Yesu mu butayu. Yaramubwiye ngo niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Matayo igice cya kane, aya magambo kandi ari muri Zaburi ya 91. Satani yagoretse ibyanditswe kugira ngo aburizemo inama y'agakiza, ariko Umukiza yaramutsinze, turacungurwa. Ntakabuza rero ko n'abakozi be yabagabiye ubwo butware bwo kugoreka ibyanditswe byera ngo bibabere abantu umutego, maze bazarimbuke. Nahange nahawe kurwanya Satani no kwirinda uburiganya bwe. Nta kindi kizabidushoboza ni ukwiga ijambo ry'Imana, tugasenga, maze tugatsindisha. Handitswe ngo nk'uko Umukiza wacu yamunesheshe, handitswe ngo. Tuzirikane ko nta muhanuzi waruta Bibiliya. Dusigeho kwiruka inyuma y'abapfumu bo mu nsengero ngo turashaka ubuhanuzi. Dushaka Imana tunyuze mu ijambo ryayo kandi tuzayibona. Tuzirikane ko turi abigishwa ba Kristo, ari na we dukwiye gufatiraho icyitegererezo, ntabwo ari ku bantu. Abo Kristo yahamagaraga, abo Kristo yigishaga ijambo ry'Imana, yababwiraga ibyaha byabo no kubyihana. Ababaga bafite kwizera yarabakizaga, maze akabasezerera ababwira kutazongera gukora icyaha ukundi. Yesu ahuye na Mariya, yarihanye kandi ntiyongeye gukora icyaha cy'ubusambanyi ukundi. Zakayo wari umukoresha w'ikoro yiba yaka imisoro y'ikirenga, yarihanye kandi asubiza iby'abandi. Aho Yesu yageraga, umuntu yahindukaga icyaremwe gishya. Abadayimoni bamurwanyaga barahungaga. Nk'uko abadayimoni bari muri Mariya bamukoreshaga ibibi byangwa n'Uwiteka, yabamwirukanyemo, Mariya arabohoka. Ariko ikintu kibabaje ni uko ivugabutumwa rya benshi ryatawe mu mazi yanduye. Inyigisho ubuhanuzi bw'ibinyoma biragwiriye bikunzwe kuruta inyigisho nzima. Abantu bahora bigishwa, bahora mu rusengero, ariko nta mpinduka zibaho nk'izagaragaye mu bw'umwami wacu Yesu yahuye nabo. Mwene Data, nujya guteranira ahantu badacyaha icyaha bagukundisha iby'isi. Yesu Kristo atari we cyitegererezo. Ikiza ni ukutazasubirayo. Ntitugifite igihe na gito cyo gupfusha ubusa. Tumenye ko dufite agahe gatoya uyu munsi. Ibintu biba buri munsi ku isi yose biratwereka ko ushobora kuryama ukabyuka utagihumeka umwuka w'abazima. Ushobora kugenda mu modoka impanuka ikaba. Ushobora gusitara hakaba ikintu. Nta gihe dufite cyo gupfusha ubusa. Turasabwa guhora twiteguye. Abatayivuga butumwa mu mazi mabi ntibatinya kunyuka imbuto ziri kumera mu murima mwiza, ariko naho babikora ntibazinyutse zose. Ariyo mpamvu hariho bake bavuga ubutumwa bwiza bwa Kristo, bacyaha icyaha n'umunyabyaha, bagatanga imiburo. Mbese ntitwakwifuza kuba muri abo. Ikibazo kibazwa bamwe mu bavuga butumwa banyuka imbuto ziri muri mu murima ni iki ngo? Mbese Kristo watangaga ingero yifashishije umurimo w'umuhinzi we rugero rwacu, yari kunyuka imbuto zimera nk'uko abiyitirira izina ry'abari kugenza? Yari kwigisha abantu gukunda isi n'ibiyirimo? N'izindi nyigisho zose tubona ziyobeje benshi. Wibuke ko umurima ari itorero rya Kristo, ni twebwe.
imbuto ni ijambo ry'Imana ryabibwe na Yesu. Abantu ngo barasinziriye, umwanzi aza kubiba mu rukungu. Nyuma yaho yagarutse afite umugambi wo kunyukanyuka izo mbuto nziza zimera mu murima. Inyinshi nabonye ko zarambaye hasi zarapfuye, ariko hasigaye nkeya njye nawe turimo. Niyo mpamvu tudakwiye guceceka uko byagenda kose. Naho umuntu wenyine, umwe wenyine ari we wakumva, dukore. Erega babi ntibishimira imico myiza y'abeza, bityo bakagambirira kubagirira nabi. Nk'uko Kayini yagenje Abeli, nk'uko Balaki yagiriye Abisirayeli nabi akoresheje Balamu, nk'uko Farawo yagiriye Abisirayeli nabi akababarisha uburetwa, akabicira abana n'ibindi byose tuzi bahuriye nabyo muri Egiputa. Ariko kandi nubwo itorero ry'Imana igihe cyose ryagiye rirenganywa kandi rikagirirwa nabi, Imana yagiye yisigariza abo kuyivugira. Turi mu gihe cyo kwamagana ikibi tudatinya, kuko benshi biyambitse umwambaro wo kwera kugira ngo barimbure imbuto nziza zabibwe zera, imbuto nziza zikwiriye abihaniye kuruta izabo. Uruhare rwanjye, uruhare rwawe rurakenewe mu murimo wa Data. Uyu munsi isomo ryo kuzirikana dusoza Matayo igice cya 7 21-22 haravuga ngo, umuntu wese umbwira ati mwami mwami si wuzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Ngo benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe. Ngo 23 ngo nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwankozi z'ibibimwe. Uyu munsi njye nawe tubasha guharanira kumenywa n'Imana no kuzumva amazina yacu ahamagarwa, maze tugahabwa ibyasezeranijwe. Uyu munsi kandi tubasha guharanira kuzabwirwa ko tutigeze kumenywa nayo, ariko byaba biteye agahinda. Kuba wararirimbye, kuba warigishije abantu bagahinduka, cyangwa kuba warambaye ishusho, wariyambitse ishusho yo kwera, ukaniringira ukaniringiza kuzabona agakiza, ariko kuri uyu munsi ukabwirwa ngo sinigeze kukumenya, mva imbere ugende. Twisuzuye mu uyu munsi igihe cye kiriho. Aya magambo aje ari umuburo kuri njye nawe, tuwiteho. Kuko ijambo twumvishe, ijambo dukerenjeje, tuzacirwa urubanza nk'abarimenye bakaryirengagiza. Amahitamo ni ayacu. Ndabinginze ngo twemerere Kristo dushoboza byose atubashishe guhitamo neza. Ndabakunda mwese, uburinzi bw'Uwiteka bukomeze kubana namwe.